zengurutse igihugu cyose bona benshi ariko aho rirasira ni beza kuruta abandi. Okay, reka nongere mbasuhuze cyane kabisa mwe mwese mukunda kwirebera ibinyura ku ijisho ry'umuhanzi. Ni cano icaho ibihangano by'abahanzi, amakuru y'abahanzi, cyane cyane showbiz y'intara y'Iburasirazuba. Nta wundi ruburi imbere yayo ni DJ Clue amukuru. Nabizi ko mwese musanzwe tuziranye nabo tutaziranye ni crew number 1. Okay. Mu ntara y'Iburasirazuba rero haba ibintu byinshi byiza, haba abantu beza, haba mata, haba inka, ibintu byose. So abantu birirwa bibaza impamvu naririmbye indirimbo ni beza. Nuko nahageze ngasanga ibintu byose ni byiza. Then nkahita mbona ko nabakobwa baho ni beza. So uyu munsi rero turi kumwe n'umukobwa mwiza mu byukuri ngewe koko sinyambeshya. Nabaraza kubyemeza ko ari mwiza cyangwa se navuga ko ari mu birumba arabantaye mu nama, ndaza kubasaba imbabazi. Navuga ngo ndi kumwe nawe live. Hari filme yenda kuzakina, yenda kujya kujyamo. Ni filme y'amarera y'ishyamba. Uwo mukobwa rero akaba yarakinnye muri filme yitwa Izuba yo muri Tanzania. Benshi nimba muyizi, nimba mutanayizi mwanyarukira kuri channel mukayireba hariya ku ijisho ry'umuhanzi. Iyo ndirimbo na niyo filme nayo yaciyeho. So agarutse rero mu marera y'ishyamba kugira ngo agende noneho akina muri filme nyarwanda. Okay. Twatangira rero tumubaza imikabo n'umugambi nuko bimeze kabisa. Turi kumwe nawe. Aha. Uratsangira twibwira wibwira n'abareba channel ijisho ry'umuhanzi ni nka televiziyo ni byose kubera ko ni showbiz niho itsangira. Nitwa Kerry Igihozo mu rugo ni Nyagatare. Okay, nkunda gukina filme. Ngo yitwa Kerya Igihozo nimba mutabyumvishe kumana ntasuka gufite Kerya bimeze bite. Okay, na kibazo gusa nyine nuko hari akantu kakabeho ukuntu ariko kemeze neza. Kerya abantu benshi bakunda kuvuga ko uri umukobwa mwiza cyane, ni koko se cyangwa barabeshye? Oya, nago ndi mwiza cyane ariko sindi namubi. None kuraho urujijo abantu benshi bazi yuko munari urasirazuba za Nyagatare za Matimba haba koga beza se kuko nibyo? Ya wenda okay, nibyo Nyagatare haba abana beza. Nawe urimo? Sindimo cyane ariko na muntu ujya umenya ko ari mwiza ubwo nyine barabona ko ndi mwiza comment. Okay. Abasuza abantu bariba cano ijisho ry'umuhanzi hariya. Hi, nitwa Kerya, ndi inshuti yanyu, nkunda gukina filme. Ubwo nyine muzagenda mwumbana muri filme zo mu Rwanda zitandukanye. Muri Nyagatare tujya gutangira gukina filme Amarira y'Ishyamba. Okay, muzambonamo cyane kandi nizere yuko muzayikunda. Okay, Kerya, nizere ko abantu benshi cyane mwamubonye ni umukobwa mwiza bayidawe kubunje namubonye nabona naribi ameze neza kabisa. Ni umugeni ushatse waza n'iki n'iki ugasaba ugakwa hariya n'inka nyinshi cyane. Okay, Kerya, ugiye gukina filime muri ino minsi muri timu ya Bizaza Amarira y'Ishyamba, witeguye gute? Abafana urababwira iki? Bimeze bite? Ya ira filme yari sanswe ikina ariko nanjye ndashaka kujyamo. Nk'abafana bakunda kuyireba cyangwa se bayirebye, ndabashishikariza kuyireba kuko aha ayo bakinye nyine hahise bayikina harahiye, none agiye gukongoka. Agiye guhita hashya. Cyane. Nzabazana kizimya moto. Okay, nagira ngo use nkuvugisha abasore bari kureba iyi video cyangwa se iki kiganiro turimo kugirana ijambo rimwe nk'umukobwa. Ijambo rimwe inkirihe se ubwo? Urarishaka? Ndishake? Sobanura wenda shaka bati ingingo abakobwa mu mutara bitwara gutya utazanye ikireka, reka wenda mbwira mvuge ku iyi ngingo. Okay, abakobwa b'intara y'Iburasirazuba none n'umwerure bakunda kubashinja yuko mutendeka. Ya nase mani wakunda umuhungu umwe gose nkubwa ko wabaje ukimanika wabigenza ute? Ntabwo wakunda umuhungu umwe? Ego kureka reka. Ubu ukunda nk'abahungu bangahe mani? Ibyo ngibyo wenda ntabwo umuntu yapfa kubivuga cyane, ariko kugira ngo uzasange Nyagatare umukobwa ukunda umuhungu umwe
biba bigoye tufu. Biterwa n'iki ubona biterwa n'iki nuko amamuri beza abahungu baba bashaka cyane bimeze bite ya hari gikundo umuhungu mwaka kubabaza bikaba ngombwa yo kutangira kwizera umuhungu ariko afaje arifite abahungu benshi umwe arakubabaza akagenda then ugakomezanya n'abandi warufite asubwo kere tuvugisha kuri nk'ukuntu umuhungu yakubabaza kumvura mwanze ugiye ukuntu undi ni nk'iki ubabwire. Okay man izi kuba ufite umutipe mukundana ukajya kumasura ugasanga kumwe n'undi mudada bari kuburiri noneho niki niki hahisigo man none se atuye mwanzuro ntabwo babyora hahiye hahiye koko ego koko bya cyane ahubwo esigo ntiwamubabarira ya byaterwa n'urukundo mwari mufitanye ushaka kwamumarana igihe kirekire umuzi wenda byamutunguye afazari wamubabarira cyangwa se akaba umuzi hizo ngeso ugapfusha ukihangana ariko hari igihe biba ngombwa kutamubabarira. Nose kera imabare mbwize ukuri wowe ufite inshuti zingahe? Inshuti too much. Ufite inshuti nyinshi man nawe uri inshuti yanjye. Oya inshuti ya yindi yitwa inshuti nyine mpamvu z'abana mukabyara then DJ kurakaza kubasura nkuje gusura umuryango ufite umwe. None se mani wowe umuntu muzabyara nese abyana n'abantu bangahe? Ni umugabo umwe nyine ngiye mfite umuntu umwe. Mfite umuntu umwe ariko wowe mbwira inshuti ngiye mfite inshuti nyinshi. Ariko ugira inshuti nyinshi. Yes. Uzi zikunda? Inshuti se. Inshuti wabwira ati ndarwaye uri hafi akaza kureba, mfite umuvandimwe urwaye akaza kureba mu bitaro, mfite mama nyine ibintu nk'ibyo. Ariko umuntu w'umusheri wawe, inshuti yawe isanzwe n'umusheri biratandukanye. Okay, reka tugaruke kuri filime Keria. Muri filime uzakina nabonye kuri role yawe uzakina uri umumama wubatse. Nicyo nari nshatse kutangiriraho cyane. Kandi uzakina uri umumama ngira ngo w'indyarya. Okay, kubera please munyumve neza. Ntago ndi injyaga ariko kubera filme n'akazi nzabikora kandi neza ariko ntago ndi injyaga. Uri umukobwa mwiza ubusanzwe ariko uzakina ndi injyaga none nziko koko umuhungu mukundana bizagenda bite? Ya n'akazi kandi ntago bitewe n'uko nzi ntago yabitindaho cyane kubera ko asanzwe nzi ariko azi ko ariko n'ubundi isanzwe mubeshyamo gake avuga ati mva bya bindi nibyo yabisize no hanze ariko bitewe n'uko nzi ntabwo yakwiga bitera gukomenta. None se kiri uzakina uri podio filime uzakina gute bizagenda bite? Bwira abafana bari kureba cane ijisho ry'umuhanzi uko bizagenda mbega uko bizagenda n'abari kureba bizaza TV uko bizagenda uko uzaba acting uko uzaba wahindutse nyine uko bazabimeze. Okay. No kuvuga ngo nzakina ndu mu mama ufite umugabo. Umugabo wanje nyine ntamukunda namukurikiye icyo bita amafaranga. Mula. Yes sir. Hey. Namukurikiye amafaranga hanyuma afite undi mutipe dukundana. Hey. Ubwo nyine niwe nzaba nkunda kuko amafaranga atanga ibyishimo ariko si bihoraho. Hey, amafaranga atanga ibyishimo. Atanga ibyishimo man. Ushaka kubukunanye n'umuntu udafite amafaranga bitewe n'uko mukundana by'indana pana ibyo biraho bisanzwe mukishima bihoraho ariko iyo umuntu afite amafaranga murishima yamara gutahana bataka batusubundikira n'igiki kuva nyine nagari sawa. Okay, mu buzima busanzwe kiriya bari kukureba ku isi hose ubundi ducire mu mayange mu rugo ni hese ugira ababyeyi bimeze bite? Ya mfite ababyeyi bombi ndu mwana mutoya mu rugo ninjye Kadete mu rugo na hano hasanzwe nyine dutuye Nyagatare urabizi mushaka mwana azadusura nabirenze abantu benshi bajya bifuza gutura Nyagatare ariko ababishaka mwese karibu Nyagatare na hano heza cyane niho mu rugo niho navukiye. Abakobwa b'inaha Nyagatare bakunda kujya Kigali bakajya kwibera i Kigali benshi bizuye harazanya akabanda mu giporoso no bibera barakodesha. Ese we kuki utavuye inaha ngaha ukaba waragumye inaha ngaha hano kubera iki? Ya wenda baba bafite ibibajyanye ariko nge ntacyo abakinjyanye ufite akazi inaha mu rugo ni hafi ikindi gikurikiyeho si ubu ntabajya gukora iki kereka mbonye yo nk'umugabo just nkajya guturayo ariko mugihe nawe ndabona
ubonye y'umugabo wahita ushogoje irago kanya wahita ugenda. Apana wa undu uje munu dukunanye tukajya mu rukundo deni yambwiye ati nshaka kugira umugore kariya nshaka ko tujya kubahomba just tukagenda. None nk'umusore uri kukureba uri umukobwa mwiza biragaragara ashaka gutekereza kuvuga turi umukobwa na mushaka muri Nyagatare akaba yambera umugeni ese ubu ngubu kweri ntibyamugora mu rugo bamuca nk'inka zingayo abakobwa binahangaho n'umugo ngo barahenda cyane hari aho tujya gukora inkuru banze kubatanga ngo batanze amafaranga make bimeze bityo. Ya, je wenda sinzi cyo musaza atekereza bitewe nuko namuvunye. Ariko tukiraho umuhungu ntaga baravunye papa we cyangwa mama. Aba yera muvunye ariko mani mu muco wa Kinyarwanda umuhungu akumukonga. Eh ntago umuco wahinduka. Eh babwire. Inka byose n'ubwumvikane bw'umubyeyi n'umuhungu. Babwire igisabwa kugira ngo ube wava wanyu ujye kubera umuntu umudamu cyangwa se umubere mama w'abana neza kuko urana uri umukobwa mwiza cyane bari kukureba. Okay, igisabwa icya mbere ni urukundo rwanjye namuha. Icya kabiri nawe nukunkunda wenda mu rwashaka kumugora kuko dukunana ubwa ati mama uyu muhungu ndamukunda nimba ari inka eshanu mwamucaga mu muhereze eshatu basi reka tugire eshatu bitewe nuko mukunda kugira ngo batica ibyishimo byanjye nk'ababyeyi bambyaye. So Kelly reka tugushimire cyane kino kiganiro duhaye se nitwongera kugukenera uzaboneka. Ya byaterwa nyine mwaneguje nakazi mfite tukazana na kibazo naza tukaganira. Ndashaka kuza kubasanga mwese ahantu muzaba muri gukorera icyo bita casting y'ira filme mwese nkabasha kubaganiriza live cyane nuko Kelly twa tugize chance dusanze hano ku biro kuri Radio Flash FM 94.4 turavuga rika batubaje tumusuhuze tunamuvugishe mwamubonye n'umukobwa mwiza cyane kabisa muri Nyagatare hari abakobwa beza muzagenda mubareba nzagenda mbaganiriza then na ba mama babo na ba papa babo nabo nzabaganiriza zabereka kuko Nyagatare hari aba mama beza hari aba papa beza then urumva ko babyaye n'abakobwa beza nyine iyo mpamvu abantu bese birirwa baza gushakisha abakobwa inahanga. So nge nitwa DJ Kuru nk'ibisanzwe Shabez Nyagatare DJ Kuru bazi umusore w'iyiminsi kudashinga urugo akagusubiza agira ati abakobwa b'umutima barabuze ese mwababuriye hehe mwaje nkabarangira aho banyaminga bari kandi b'umutima aho banyaminga bari kandi b'umutima I wanna show you my sister better than yours my neighbor ntege ziracika ubwiza bwo urenze ubwo mukeka rwini wacu iwabo w'inka n'abantu Nyagatare niho mvuka rwemasha niyo hudu yeah.